maze ukuntu ufite microphone iyi ngiyi ikaba idafite umugozi, ibintu biri gutuma mvugiramo bikajya n'ahandi siko nabuhanga. Ibi rero Imana bitangiye kare, bimaze iminsi bikora. Wasura gutukunda ijambo ry'Imana rimaze imyaka hafi 2000 itorero ritangiye. Uyu muntu wandika icyo gihe atandika tuba turi gusoma iki koko? Iyo baza kuba abanebwe ntibakore rikodi ngo bandike ibyo Yesu yakoze, tuba turi gusoma iki? Niyo mpamvu rero ubwo iyo Yesu aza kuba yarapfuye hari ikoranabuhanga bari kujya bamufotora bagashyiraho amakamera, ariko yapfuye bitari byabaho. Soko urera yahisemo gukoresha umwuka wera kugira ngo ibyo yavuze tudahari bitugereho kandi ntabwo bizasaza. Bifuje no kuzagira ibihe byiza muri amasengesho. Amen. Kandi umuntu wese ugomba kuyasenga uko wayasenze umeze si ugomba kuzasoza umeze, kandi mu buryo buri holistic. Nukuvuga ngo abarokore hajye tugenda ugasanga uri umunyamasengesho ariko urahengamye, harimo icyuho, ugasanga ari ahantu hadasanga umunyamasengesho. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abatesalonike ngo mugomba kuba mwejejwe umubiri, umwuka nawe no mu bugingo, ngo atazagira umugayo ukubonekaho ku mubiri, ukubonekaho mu marangamutima mu bugingo cyangwa mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu rero aya masengesho umwuka wera ajye mu nguni zose, ajye mu buzima bwacu, ajye mu bitekerezo, ajye mu mubiri, akize indwara. Mbese aya masashi iminsi 10 uyafate nk'ayawe, tuvuge ngo abandi hasenze wowe. Iyo turi gusenga tumeze nk'abagiye muri banki. Iyo mugiye muri banki mwese mwicaye, amafaranga mwajyanye kubitsa buri wese ajya ku izina rye. Barakubaza ngo uriyashyira ku izina riye. No gusenga ariko bimeze. Ngewe kuba ngo gusengera mu bandi reka muri byavuze ngo ninge gusa, ngo sina data, ngo sina mama, yandi mu murayizi muri gihe ukwiye gufashwa. Muri gihe ubundi aravuga ngo uko ugenderera abandi nanjye ntusiki. Nukuri nidusenga wirwaneho uvuge. Gusenga no kuvuga hari ikintu tuzakosora. Urabona twaje gusenga mu gitondo, akenshi umuntu abyuka yirukanka adakererwa. Urumva uburuta n'igihe ushiduka amasaha yakugeranye, urumva uko byose uza wirukanka. None uje hano birangiye utavuze. Gusenga bisobanura ko uvuga. Nidusenga uvuge. Haleluya. Uyu mwanya rero ndayimo nkingura amasengesho ku mugaragaro. Ni amasengesho gusenga mu rwego rw'igihugu, asenga ku isi yose. Ni amasengesho ya deperi kuko itoro rya Pentecote naha tuvuka, inkomoko yacu ikomoka muri Pentecote. Amen. Mwuzure umwuka wera, umwuka wera, mugire impano z'Imana. Ni ibyacu, ni isezerano ryacu n'abana bacu n'abandi bazaza. Haleluya. Bifuje Pentecote nziza rero. Dufite abashyitsi benshi bazadusura. Umushumba mukuru w'itorero nawe azaza gusenga, naye ayarimo we azasenga mu rwego rw'igihugu kubera ko yobora igihugu cyose. Ubwo rero mu hantu azaza ku wa 5 w'icyumweru gitaha yavuze ati nzaba ndi imuhoza bane namwe, ndashaka gusenga, ndashaka Pentecote. Amen. Tuzabana kandi turava mu ibihe byiza dukora Pentecote ya saa 6 noneho yaryari ya saa 6. Pentecote ya nibature, Pentecote ya saa 6 turashaka hano kwashyira restaurant yo mu mwuka ku buryo umujyi ugomba guhembuka. Gitondo kikaba kirimo harimo hari boyiro yo mu mwuka. Boyiro murayizi. Akarimo boyiro mu mwuka, waza mu gitondo ukarya, waza tugasanga igikoni kimeze neza na nimugoroba. Haleluya. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 6 2026 tuzatangira iteraniro rizageza Yesu aje. Tuzarivamo Yesu agarutse. Haleluya. Uri byavuze ngo niyambuye umubiri upfa nambaye kudafiteka nibwo nzasezera ku bihe byiza by'iki byo gusenga. Uyu mujyi tugomba kuwufata rero. Imana uduhaye uduterekamo kirusengero mu mujyi hagati, tugomba kuwufata mu izina rya Yesu. Reka nsome ijambo ry'Imana rero bya kino gitondo. Tugiye gusoma ubwo duhaye ikaze ababashije batashe kuboneka, yaba bari mu Rwanda n'ahandi hirya no hino turi muri aya masengesho. Tugiye gusoma mu butumwa
bwiza ko bwanditswe n'umuvugabutumwa nkunda cyane witwa Luka, ibice 24 umurongo wa 48. ubutumwa bwiza ko bwanditswe n'umuvugabutumwa w'umuganga Dr. Luka, wari inshuti ya Paulo, akaba ari umunyamahanga wenyine umwe ufite inyandiko yemewe ikajya muri Bibiliya, kandi yari umugiriki kubera ubutunzi bukomeye buri mu byo yanditse. Yandika no mu bice 24 mu butumwa yanditse umurongo 48 kugeza 49 n'ijambo yasubiyemo ibya Yesu. Yaravuze ngo nimwe bagabo b'ibyo, nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Ngiye gusubiramo, ngiye guhera kuri 45 noneho, Luka 24:45. Maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe ibyanditswe, ati niko byanditswe ko Kristo akwiye kubabazwa no kuzwa ku munsi wa gatatu, kandi kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose mu izina rye bahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Ninde wavuze aya magambo? Yabwiraga abande? Yavuze ryari? Ninde wavuze aya magambo? Ni Yesu nyir'ubwite, kandi ari hano. Yayabwiraga abande? Yayabwiraga nde? Abigishwa be. Yayavuze ryari? Yavuze igihe ki? Amaze kuzuka. Yesu amaze kuzuka yafashe iminsi 40 yo kwiyereka intumwa ze, kubera ko urupfu rwa Yesu rwabakuye umutima baragwa babivamo. Yesu amaze kuzuka ajya kubiyereka iminsi 40, ariko ko namukunze yo kugira ngo Pentecote ubundi be bisaba ko Yesu abanza kwiyereka abantu. Buriya mu bintu uri gusenga, haleluya, Imana ikwiyereke, kandi kwiyereke mu rurimi wumva. Mu rurimi ugira gute? Ubwo ururimi wumva ni iki se? Kuko nta muntu ukora interpretation, nta muntu usemura. Imana ikwiyereke ku buryo ubasha kubivuga mbese. Haleluya! Yabazutse yakwiyereka umuntu akavuga ngo nanjye namwiboneye. Yamaze kuzuka yiyereka umuntu wese, kuvuga na Toma yaravuze ati nge ntabwo mbyemera, kereka ndebye mu biganza bye kareba mu rubavu rwe no bateye ibisumari. Yesu kuko ari umugwaneza aravuga ngo wewe kutemera ko nazutse, ati bawukubise icumu ndeba, nyereka aho bariteye indebe ko ndebe ngo kuko yakize. Ati reba hano, ati mu biganza se wa musumari bateye ingofero beto, ati naho dore narakize. Ati birenge navyo, ati niwe. Haleluya! Yereka Petero ku nyanja babuze ifi baramubona. Amaze kubiyereka rero arababaza ngo mwabonye ndiwe? Bati twabonye ari wowe. Nimemuona asiye badilika, Yesu nimemuona asiye badilika, Yesu asiye badilika. Naramubonye umwami udahinduka, Yesu umwami udahinduka. Haleluya, haleluya. Niwajya muri Pentecote utabonye Yesu, niwajya mu cyuma cyo hejuru mutabondanye, yaragiye yarabashaka. Yasanze umugabo n'umugore bajyaga muri Emawusi, bavuye bari babwiye ngo Yesu yazutse, bajya kumushakira ku gituro baramubura. Barangisha bagenda bivugisha, bagenda inzira yose y'amasaha 3 bavuga ngo uyu mugabo yatubwiye ngo azapfa ngazazuka, none twamubuze. Yesu abonye ko bari mu majunane agendana nabo. Agendana nande? Nkunda Yesu. Mwagendana, kandi iyo mugendanye urugendo ntabwo ruba rurerure. Yewe data we, Yesu turi ngame zanjye ni hano naha. Mujyane tudure ameza yanjye ava hano
agera hano mfite metero imwe, aya nayo kandi ni amafaranga y'amaguzanyo, dore ntaha mba, dore ngaka gatanda kanye ngoreraho. Bamugeza mu rugo, barangije bamusaba gusangira. Mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumve azikingura, nzinjira iwe sangire. Maze bagiye kurya, uko mwatekerezaga dufite abantu barakariye Yesu ngo yabahemukiye, ngo yabagiriye nabi. Mbese abo rero Yesu aravuga ngo ntabwo Pantekote bayijyamo, reka mbiyereke iminsi 40 yayimaze ashaka buri wese aho yagiye abaguye. Kandi iyo umuntu aguye, umuntu wari uzi Yesu akabana na Yesu imyaka 3, warangiza Yesu ukabona gupfiriyeho, akaba atagitubura imigati, ni ukuri yugwa nabi. Kandi umurokora aguye agusha abandi. Petero yamaze kugabwira abandi ati nange ndaguye, n'abandi abajyana aho Yesu yarabakuye. Ariko Yesu amara iminsi 40 arangije arabireka. Arona asomye ngabateranyiriza hamwe. Yusomye Zakurinda ubushye cya 1:8 haravuga ngo amaze kubabazwa, ku murongo wa 6 ngo amaze kubabazwa ngo babonekera ari muzima. Niko handitse. Ubwo ngiye gusoma handi hakurikira hajyana yababwiye ngo ntimuzagende mudahawe imbaraga. Usomye Zakurinda ubushye cya 1 umurongo waho wa 3 haravuze ngo amaze kubabazwa uri nyakubahwa umwami Yesu ababonekera ari muzima. Arababajwe, arapfuye, ababonekera ari muzima, ngo atanga ibimenyetso byinshi. Ibi ni kuvuga byabaye imbere ya Pantekote. Atanga ibimenyetso byinshi, akantu keza, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'iki Imana ikora ikimenyetso pe. Ni ukuri Yesu araryoha, nta kintu kiryoha nkawe. Abantu ntabwo uburyohe buheruka. Iyi Pantekote ikuzanira uburyohe. Iyi Pantekote wongere wishimire ko ukijijwe. Hanyuma ukiko bimariye iki? Nabo rero bari baraguye, ababonekera ari muzima, amara iminsi 40 abonekera, ariko agakora n'ibitangaza. Ibyo biri kuba mbere ya Pantekote. Noneho rero yabikoreraga iki? Kwari kugira ngo bongere babone ko Yesu ataranywe n'urupfu, Yesu atari mu gituro ni muzima. Noneho nababwira andi magambo bayemere. Byagiraga ngo ababwire ngo upfa ko yarapfuye ariko undi muzima, noneho rero murabona ko ari ngewe. Ariko nubwo ari ndi Yesu, sindi Yesu wa wundi mwari muzi. Hari Yesu muzi utaraberaga hose icyarimwe. Ariko noneho nimuzamura muri mwicaye mu nzu, nzajya nzamo ndakinguye unkomanje. Uyu niwe Yesu wundi. Uyu Yesu uri kuvuga, hari Yesu arimo ibice bitatu, arimo faze yabaye mu byiciro bitatu. Hari Yesu wabaye mu ijuru tutamuzi. Hari Yesu yabaga mu ijuru nta muntu umuzi. Pawulo yaramuvuze ngo nubwo afite umutima ngo akamero k'Imana ngo ntiyategeka cyo kugundirwa. Hari Yesu yabaye tutamuzi, bukeye Imana iramwohereza. Ariko aza mu kindi cyiciro, araza ati aca mu rugendo abantu bose banyuramo baza ku isi, gusama inda, kuvuka, gukura. Ariko nta muntu umuzi nabwo, kuko Mariya nubwo afite amakuru ya Yesu, ariko nyine yari umwana baheka buhagira ngo ni Yesu buhagira, Yesu baheka, Yesu wonka, Yesu wanjye, Yesu sinzira, Yesu ajyana kwa muganga niba ajya arwara simbizi, bajya gukingiza, Yesu bahanagura, Yesu buhagira. Yabayeho nameze gutyo. Yesu wakana, Yesu ujya gushaka ingwi, Yesu werekeza nyina ku rusengero, Yesu hera bakamubura. Ubu Yesu yabayeho umeze gutyo hera. Yesu kura, dore ko umurezi we yari umubaji wirwo yikoreye imbaho, ni mwene wacu n'umufundi yebaga baza. Yosefu yapfuye kare, wareraga Yesu. Mariya asigara ari umupfakazi. Ubwo rero wari umwana w'imfura rero, akirwa yikoreye rero imbaho n'inyundo. Uwo ni Yesu. Imyaka 30 ayimara nta muntu umuzi. Kuvuga n'abakuru bene nyina barumuna be ba Yakobo n'abitwa ba Yuda, baje bavuga ati ariko ko mama yagutahanye waje ureka amagambo.
ko mama yaje agutwite amakuru dufite muri karitsiye Yosefu yateye Marinda bakuzana utwite uri kinyendaro ceceka. Niyo mpamvu Yakobo wanditse urwandiko rwa Yakobo yajyaga acyurira mukuru we Yesu ngo ati wabishishika Imana yahe Imana nuko isa Imana isa gutya. Yesu yari akeneye no kongera kubundi Yesu wundi kugira ngo abantu Yesu yari akeneye kubundi Yesu. Haleluya. Ntabwo agomba guhita ajya mu ijuru, agomba amaze kuzuka bavuga ati ongera unjurire, ongera usubiremo, ongera uvuge ko ikinyendaro, ongera uvuge ko nahungiye muri Afurika, najyanye na mama muri Afurika narahunze, ongera uvuge ko navukiye mu kiraro noneho, ongera uvuge ko naje nonse. Yakobo agiye kwandika wanditse urwandiko yaravuze ngo Yakobo uwo niwe wundi waje kumutuka imbata y'umwami wacu Yesu Kristo. Umve imbata yavuga ati uri bosi, uri bosi. Haleluya. Yesu yanze guhita ajya mu ijuru amara 40 yereka barumunari, yereka abamuzi n'abatamuzi amara iminsi 40 n'intumwa ze arangiza abwira abigishwa bati murabona ndiwe, bati ni wowe. Abiyereka mu rurimi wumva. Imana ikwereke muri iyi minsi nukuri ko twarakishijwe ariko mbona abarokore mutishimye mubabariye kwa Yesu, muri indushyi zo kwa Yesu, muri ingorwa zo kwa Yesu, mukwiye kwishima kuko yarazutse amaze kuzuka. Abateranyiriza hamwe rero aragatunga rero murambonye ati turakubonye atari ko simbemerera kugenda. Bumvaga bahita bagenda kubivuga. Kababwire igituma abarokore mubona ibyo tuvuga bidafata nuko tugenda tutafite imbaraga. Yabwe ngo abategeka kutava nk'umurwa kugeza bahawe ibyo datasezeranye imbaraga z'umwuka wera, ariko ntibakwemera kujya gusenga bafite Yesu wa wundi wa mbere. Yesu mwacamwibuka, hari Yesu wo mu ijuru tutazi, hari Yesu wa kabiri usa n'abandi, hari Yesu wa gatatu uzutse uramuvise. Urone natwe niwe dufite, ni Yesu wazutse. Nawe ubyirata. Yabwiye Yohani Patimo ngo upfa ko nari ni amateka nta ariko upfa. Haleluya. Ndi muzima ingenda n'imfunguzo z'iki. Mukwiye gufata Yesu ukamenya ko atari Yesu feke, si Yesu muri filime, ni Yesu uri hano. Mwibaze ko ari aha hantu, mwibaze ko yabahamagaye agenda kubyurwara umuntu ni ukugukora ati nayo ngwino. Ubu mwese wese bari urwara akuvana muri bene wanyu araguhamagara ati nayo ngwino. Mu magana menshi y'abanya yandoranyije mu ngombe ishutiye narahowe Zaburi nyinshi. Ndashaka kugira itorero ko Yesu ari muzima, ni muzima. Haleluya. Ndashaka gutangaza amatangazo simbesha. Yesu ni muzima. Gupfa ko yari yarapfuye ariko ubu ni muzima, kandi ngo ngenda mu itorero ryanjye, kandi ngenda afite imfunguzo. Iyo ngize nta muntu ukingura, niyo ngingo nta muntu ukinga. Niwe ni Yesu dufite none, niwe Yesu uhari, ni Yesu utagipfa rero. Uwo niwe Yesu. Arangije rero kamabwire dusoza abigishwa rero abateranyiriza hamwe. Urumva abakuye, abasanze mu rugo, abasanze baraguye, abasanze bari ku nyanja, abawuyokereje umutsima. Hari nawe yageza ahitamo kuba mucoma. Ucoma muramuzi, wa muntu ugira gutya ufite icyokezo, kagigira gutya yafata inyama agashyiraho usenga. Hari aho yageze Yesu aravuga ati uyu munsi ngiye guteka agafi nkotsi, ajya ku nyanja ashyiraho imbabura. Ko Yesu ni mwiza. Abona abana baraye ubusa
bari baraye mu nyanja batafashe akantu baravuga ati aba ntacyo twavugana n'iyi nzara niba ari umuntu ushuje. Haleluya. Yesu aguha ibiryo. Aguha iki? Ibiryo. Agira gutya imbabura ashaka agafi. Ese irazikuye iki? Aho yazikuye ziracyahari. Aho Yesu yakuraga bya bindi n'uyu munsi aracyabikora. Hari abantu bafite ineza y'Imana n'ubuhamya. Imana tuze mu buryo tutazi. Ifisiro arazokije amaze kuzotsa zirahiye. Wavuze ubugari ko Yesu abusonga imigati. Yesu ahise ashyiraho ifuru. Arabahamagara, muraho abana banjye, tituraho, hari icyo mwabonye twakesheje ijoro turoba ntacyo twafashe. Ati muze mabwire mubanze murye. Yesu azi ko umuntu ashobora kuba yaburaye, yagiye hirwa hari muri goyiko agatahiraho. Uko Yesu azi ko umuntu ashobora kuba yatahiraho. Icyo namaze kumenya, ibi byose tuvuga ngo ntabihari, niko tubivuga ntabwo ari Yesu bivuga. Yesu ntajyaganya kavuga ati mwihangane nange byaranyureye abansaba ni benshi ishoro byazamaze reka niko tubivuga. Bamaze kurya agatse ko mubonye agatege mwasubirayo batereka reka ntazibayo ntazo zashizemo ati zirimo nukuri ati ntitwasubirayo. Ariko hari ijambo ryiza Petero avuze ati mbo dukurikije uko isoko rimeze n'ibiciro ntawajyayo rwose n'abariyo bararira. Ariko kuri gose korari yitwa Korali Amahoro y'i Remera yaririmbye avuga ngo twakuvaho tukajya he mwami ni wowe ufite amagambo meza y'ubuzima. Twakuvaho tukajya he mwami ni wowe ufite amagambo meza y'ubugingo. Kuko bivuze katugeyo kanguka kuko bivuze. Haleluya. Kuko ugize gute Imana ivuge. Haleluya. Imana ni igitera urwenya. Kuko bivuze turajyayo mureke Yesu avuge. Bajyayo bagezeyo basanga ziriyo aho bari bazi buriya niho bave. Noneho ubwato buruzura ngo bahamagara n'abandi babwira Yesu ati turumiwe burya ijambo ryawe ririmo ubuzima. Iri jambo ry'Imana niryo ritunze abarokore. Ririmo ibiryo, ibi byose mubona ni ijambo. Sinshaka kubatinza akashaka kubabwira ngo abateranyiriza hamwe. Babwira ati kuzuka ko murabona ko nazuse ati mugene muvuga ubuhamya rero ku mwambonye ati ngewe ndi ntomane nabyanze ariko ndegeye mu ikanzu hano igicuma bakiguteye mbonye ya nkovu mbonye n'ibirenge mbonye n'amakamba aho bashyize ikamba ry'amahasanguriwe. Okay, uremera ko ndiwe ariko uri Yesu udasanzwe nyine ndi Yesu wazuse. Abangorere mawusi ati ngewe wagize gutya ubaye nk'ugiye ku kibugari bitambona niko wari umeze na kera sanga ari wowe. Abandi yavuze ngo nsanze uri mwiza yanawe nsanze uri mwiza Imana nsanze uri mwiza Mana we nsanze uri mwiza wewe Mana we. Yasanze ari iki? Yesu ni mwiza. Abateranyiriza hamwe ngabahe Pentecote sasa. Ubwo ndashaka dusenga n'Imana yugwe Pentecote. Hari ibintu Imana ibaza kukorera ibintu bituma wumva kwishima. Kuko ushobora nawe umeze nk'uko bari bameze. Umva Yesu yego nibyo yaraguhamagaye ariko
iminsi umaze wumva ari isugi neza nta gihinduka mpfa kugenda ibature ariko Yesu ko yarikirana uyu munsi niko ameze. Mbere yuko aba Pantekote yabanje kwiyereka umusozi mu rurimi yumva. Ni iki Imana gukorera ukajya amasengesho umeze neza. Uzi ko igihe umuntu ashaka gusenga kumva atabishobora kubera ikintu gituma ntabwo utasenga. None iminsi 10 iratangiye. Tugiye guhagarika rero icyatuma cyaguhagarika umutima, tuhagarika impanuka iyo ari yo yose. Njyewe iyo ndi gusenga ngiye kubabwiza ukuri, imyaka yose mbayeho sindasenga na rimwe ngo njye no gushyingura. Reka uzajya kubaza Igisenyi aho nabaga sinshobora gutegura amasesho make y'umuntu upfa bapfa nyuma cyangwa agapfa mbere. Niba ari mwashaka kuzajya mu ijuru muzagera nyuma amasesho arangiye. Utarapfuye ejo ntagipfuye, ntagipfuye. Kareka n'akanezo yapfuye tuyashoje kubera iki? Njye kurumva duteguye amasengesho ngo umuntu ararwaye ngo arapfuye tugiye ku kiriyo amesha arahagaze. Ariko muri kubyumva uretse noneho wo mu muryango wawe tukoze amasengesho wateguye none birangiye uri mu kiriyo. Tugiye guhagarika imigambi yande ya Satani kuko yavuze ngo ufite ifunguro n'iki z'urupfu n'iziko zimu. Tugiye guhagarika imigambi. Aya masengesho tuyasenge tuyarangize, ntabwo dusenge aya masengesho uyasenge kugeza uyarangije. He kugira inkumi yumvikana, he kugira impanuka iwawe, he kugira impanuka aho guhamagara ngo ku mashuri n'abana ngo shanse. Aya masengesho haleluya tuhagaritse imigambi ya Satani ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Turi imbere yawe. Aya ni amasengesho dutangiye y'iminsi 10. Tugiye kujya mu isi y'umwuka tumara iminsi 10 tugiye kujya mu cyumba cyo hejuru. Ariko kubera ko dufite ubutware n'ubushobozi niyo mpamvu mpagaritse indwara. Ndabizi ujya urwara ugakumbuye kuremba, urakira mu izina rya Yesu kugira ngo ubashe gusenga. Ufite birantega, ufite impamvu zatuma udasenga, ufite ibintu byanze. Ariko mbere ya Pantekote Yesu yereka abigishwa be ururimi bumva. Imana ikwiyereke, Yesu akwiyereke. Ujye muri Pantekote uri kuvuga mu rurimi rushya. Ubwo uburyo burongeye kubona Imana. Imana ijya mu byawe, Imana ijya mu kazi kawe. Zamuri gusenge senga. Ntabwo ndumva uri gusenga, ntabwo ndumva uri gusenga. Aya masengesho nayabona Yesu. Urava muri mushasha, urava muri musha. Hagarika imigambi ya Satani, yahagarike. Uzasenga amasengesho. Hagarika diyabete, hagarika kanseri, hagarika ibyakomeza gusenga. Muri byabuze ngo mugihagize icyaza kikandesha inzira yawe. Hagarika uzazishunga rwose, uzabamoshe. Duhagarika imigambi ya Satani ku itorero, duhagarika imigambi ya Satani ku gihugu cyacu. Duhamagara ubwiza bw'Imana. Imana izabane nawe, abazasenga, abavugabutumwa, abigisha. Aya masengesho y'ababwiriza ikomeye bagira ngo ubyizere. Yesu ni muzima, Yesu yarazutse, Yesu wazutse. Mugendane mu rugo, mugendane mu kazi, mugendane mu byawe. Nutaha umubwire ngo turi kumwe Yesu. Bashaka Pantekote yanjye yakoreye iyo yabonye Pantekote ye. Senga, zamura ijwi ryawe. Gusenga ni ukuvuga, gusenga ni ukuvuga. Ntabwo muri gusenga, ntabwo ndabumva. Aya masengesho ugiye kwishyiramo yashyire mu kiganza cy'Imana. Yo kuzagira inkumi yumvikana mu muryango wawe, yo kugira igikuba gicika cyo gucika. Hagarika ibyakubuza gusenga uko wateguye gusenga. Abari kuzasenga ndetse uzarenze. Imana ikwagure, Imana ikugeze imbere, Imana ikwiyereke. Ururimi wumva ukeneye Imana, ukeneye Imana. Zamura ijwi usenge. Gusenga ni ukuvuga, ntabwo urasenga.
urangurura ijwi bwira Imana ngo Mana ndashaka kuyereka abantu bakabimenya ko umaze iminsi umeze uri mu gahinda. Yesu asa nk'udahari ariko Yesu arahari. Zamura ijwi ryawe bwira Yesu muri aya masengesho aguhe pantekote yawe, pantekote yawe, aguhe pantekote y'umwihariko, aguhe pantekote abana bawe, aguhe pantekote umugabo wawe, aguhe pantekote umudamu wawe, aguhe pantekote abavandimwe bawe, pantekote igihugu cyacu, pantekote itorero ryacu. Imana imeze pantekote